Popol no kuri mwiza kandi ndagukunda. Kuko nakomeje mbikubwira nge nta kibazo mfite hano, mfite kwasiteri zirwe zikorosinga hano Nyabugogo, mfite kenkari hano muri Nyabugogo ndetse n'i Remera, mfite n'ibindi byinshi cyane biri Majebo ntarajya kudiduwana. Byose ni ibyawe cyangwa ukoramo? Ni ibyanjye, nta kibazo mfite. Hano komanda ibyo ushaka baguhe urye unywe, nta kibazo mfite mu mufuka. Siko burya uri umugabo, najyaga ngira ngo umeze nka babandi bose baba bari hano batubeshya, none ndumva ufite gahunda nyine. Noneho nagira ngo mpamagare nyine famiye yanjye baze nyine bagusuhuze unabamenye, sibyo? Allo? Oui. Muri hehe se? Aha, musange hano Nyabugogo kuri restaurant bita Inkumburwa, urahaze? Eh, tubabwira mwese muze, nta kibazo, ndi kumwe n'umuntu meze neza nari bimuze twibereho. Mutebuke. Eh. Chéri, nabona kubwiraga rero uyu nguyu ni musaza wanjye bamwita Mapendo, yabaga i Bujumbura, aba mu Burundi, nuko yari yaje kudusura. Uyu nguyu nawe bamwita Kabebe, uyu ariko ni igisazi cyo muri karitsiye, ntubona afite reba inkovu ibintu byose, aba ari ku Rwanda amajoro yose wagira ngo sinzi baba ya uyu nawe bamwita Pauline, mukuru wanjye. Iyi niyo famiye yanjye. Rero uyu nawe ni shari wanjye nyine, ubu ngubu mufate nka boyfriend wanjye. Noneho muzi ikintu bita ifaranga, hari umuntu wabuze ikintu bita amafaranga? Uyu ndiyo akushira urayakora wita. Karibu mu Nkumburwa restaurant, murakaza neza muri isanga. Akira bano bantu twese twakira. Ndumva ari jye wotangura rero. Eh, nta kibazo. Urafise inzoga bita nduzenya ni bayitanga. La crepe, la fils, vous allez tout prendre. Il tout pas de hausse. Ah, ma braque, bon, non, tu n'as pas de temps. Tu as bien ma hérage, ma hérage. Ah, ma hérage, nous avons mis au sous et tout. Je vais
nitwa Munyawera amazina y'ababyeyi urya padre nkitwa Augustine aka chauffeur aka bese aka agasirino akatazirano ka abakiriya banje hanyuma none siko witangira yitama se nta kibazo ubure noreko uri kwihanagura iyashu byagenze umva ngo ugiye burya abakene ni gutya tumera eh tuba dufite icyuya buri mwari abakire se bagira ibyuya shiri shiri ba wicaye gatoya ngiye kwihagarika ndaje ugiye kibazo nubona wa muserivere umubwira mubwira gire ni ngo gatsa nibyo biye okay